ubu nkwiye kuza kwicara hanga ndi gusesengura naka na kanaka Adrien no no ntabavuga ndi gucya ahubwo ndi kuvuga ko ibyo bakoze ari sawa imana yarambiye ngo abashumba n'abapastoro bamwe nago bakivuga ubutumwa imana irambira ngo basinziririye mu bya 10 n'amaturo yego ndi umuntu wo kuza kwicara n'abavuga ngo Imana ishyigikiye umuntu ubyaye abana batanu mu bagore mu bagabo bane mvuge ko Imana imushyigikiye agiye gukora ubukwe n'abandi bagore bari kurira YouTube yabaye isoko ry'imbura mumaro yego kandi hakabaye isoko ryo guhahira iby'umumaro sinzi nimba uri kunyumva neza ukankubitisha ijambo rivuga ngo ngo ntago ngushinzwe ukankubitisha ijambo rivuga ngo nje n'Imana turaziranye nimba se ngewe ndi ijisho kaburu kuboko uvuze ko ntagushinzwe uhereye ku kibazo ndagushinzwe ni ibiki kimwe mu bintu byerekana ubugwe yego bikerekana ivangirwa abantu bamamaza intege nkiya cyane kurenza ububyutse yego turi kubwiriza Imana itatwemera yego kandi tugashaka kuvuga ko Imana itwemera yego turi guhanura turi ibyapa bigenda ariko tukavuga ko Yesu ari muri twebwe kandi ngorane zihari abantu basigaye bibagisha ibibuno yego ikirengarenga turi kurwara indwara z'inkende yego uronyumva neza kukirengarenga kubwiriza ibya bitakigezweho yego kukirengarenga batagitumira abantu baza gutsira ibyaha yego ahubwo batumira abantu baza komora ingoma bazica hejuru ese abantu bagiye bamenya amabanga akorerwa mu cyumba cy'amasengesho gute kandi batajyayo yego ese bamenye ibibera ku misozi gute kandi batajyayo twebwe ntitumenye ibibe ibikorerwa mu kabari no muri ko tutamenye ibibera mu mabiro ko tutazi ibibera muri buwate ko tutamenya ibibera mu mihanda yaho bahurira no muri naho hose no mu mastade ariko twebwe ibyo boko ba ibyisengero babimenye gute ingaruka yo kwibagirwa imana ingaruka yo kwibagirwa ibihe byiza ingaruka yo kwibagirwa roresha ubusabane wagiranaga n'imana umuntu atangira gukumbura amadegede yego Iyo umuntu yibagiwe imana atangira gukumbura kubeyura amagutiya yahosemo ubugingo TV 1 reka tubasuhuze cyane inshuti bavandimwe tubifurize amahoro y'imana tubifurize kugubwa neza cyane reka mvuge ngo urukundo rw'imana no gufashwa n'umwuka barabibane namwe iminsi yose ngende JP hanyuma YouTube channel yacu ni ubugingo TV wongeyeho rimwe dukunda kuvuga ngo n'ubugingo TV 1 wenda rimwe na rimwe abantu bakavuga se uyu muntu yiganye TV 1 ya televiziyo oya nushaka kujya wivugira ubugingo TV gusa bizajya biba bihagije kandi uzajya uhita utubona rero ngira ngo muragenda mubona tubageza ibintu bigiye bitandukanye ariko kandi nanone ntabwo twataye n'umuco wo gutumirana cyangwa se kubagarira ubushuti n'abagenzi bacu nkuko murimo muramubona kuri kamera numwe mu bavuga butumwa kandi bamenyerewe mu kibuga cya social media ariko ikigeretse kuri ibyo si ukumenyerwa muri social media gusa ahubwo ni n'umukozi w'Imana buryo umuntu niwumva yitwa umukozi w'Imana Bibiliya iravuga ngo muzamumenyera gusa ku mbuto yera ariko niba umuntu ateza imbuto mbi jyumwemera kuko n'Imana baramwemeye Yesu ashimwe cyane muvande Yesu ahimbazwe Imana meze neza ndamahoro ndabona rwose wambaye agashati keza kaka white kandi mu byukuri wanagize n'akayobe niba ari kamera ariko uri n'akayobe ntabwo uri nkange genge mvuga ngo ndi mukaraje bon ndabishimira Imana Bibiliya iravuga ngo dore dushima Imana mu bibaho byose yego nibyo bidukwiriye muri Kristo buriya nubona wambaye indirimbo nkunda y'umugabo bita Charles Kagame yaravuze ngo mwana wanjye nubona aguwe neza isi gukomeye amashyi ujye usubiza amaso inyuma mu mihanda urebe mu mihanda y'abandagaye yego kandi nunaribwa n'inzara jya umenya kejo bishobora guhinduka kuko Dawidi yaranditse aravuga ngo ndazi ko kurira kwararira umuntu bwacya mu gitondo impundu zikavuga isi ni gatebe gatoki rero umuhanga ashatse yakiga kuyibaho nk'uwapfe ejo yego ikosa ribamo n'ibintu bibaho
nuko abantu benshi tubonka batazapfa ejo ane mpamvu usanga rimwe na rimwe dukora amakosa tukamenyera iby'Imana tukavuga ibyo dushaka tukibwira ibyo dushaka tukabwiriza uko dushaka nyankunda kuvuga ngo uyu murimo duhamagariwe gukora cyangwa twahamagariwe nyiri umurimo yarawitangiye awumenera amaraso yawuviriye ibyuya kimano yawuviriye ibyuya bivanze n'amaraso yarawukubitiwe yarawutukiwe sinzi impamvu twebwe batakidutuka sinzi impamvu twebwe batakidukubita twagiye twiyorohereza nyine turi mu ijambo rivuga ngo ukuri dusohoyemo aba ariko dukurikiza ariko Imana wibuke muri Matayo mu bicengira ngo ni 26 arabango mbese umwana w'umuntu azarinda agaruka kwizera kukiri mu bantu ngiye iryo jambo ni ryo ndi kwibaza muri iyi minsi ibice 18 n'umurongo wa 6 muri ruka urebye ibihe bihari ukareba nivuga butumwa rihari ukareba n'abahanuzi n'ubuhanuzi duhanura umwana w'umuntu azarinda agaruka kwizera kukiri mu bantu tugifitire kwa nk'irya mbere oya yaravuze aho ngaho ngo nuko mu gihugu kimwe ngo harimo umucamanza ngo ariko uyu mucamanza ntiyagiraga imbabazi yego ngo ariko ngo hashira iminsi ngo umupfakazi wamusengereza ngo aramutitiriza apfa kugira imbabazi ngo ariko yego ngo apfa kugira umuntu uhora uzi imbere rwose uhutitiriza buri munsi nubwo muri kamere yanjye nagira impuhwe reka mfe kumugirira impuhwe rero yasoje Yesu avuga ngo mbese koko umwana w'umuntu nimba uyu mupfa yaramugiriye impuhwe kandi atagira impuhwe mu kanwa kiwe nta n'ineza agira umwana w'umuntu wazagaruka kwizera akarongo uri gusimbuka gato ashaka kuvuga n'akarongo kavuga ngo mbega niba umuntu yaragiriye impuhwe uriya mupfakazi kandi mu busanzwe nta mpuhwe yagiraga yego mbese uwiteka imana we yakora ikosa ryo kurangarana intore ze zimutakira ku manywa na nijoro impamvu ngewe ngaho ntavuze aka kantu mbabarira ukavuga neza kuko kararyoha ntuze Adrien yego karavuga ngo ya nukuri ntiyakora iryo kosa ryo kuzirangara azazirengera kandi vuba azazirengera ngo kandi vuba ahita avuga ngo ariko ikibazo gusa gihari umwana w'umuntu namara kuzirengera mu yandi magambo numara kwambara kawayiti mu mibyizi kambara congo mu mibyizi uretse ko na biriya bintu naje gusanga ibi bintu tuvuga ntago ari ubutumwa biriya oya hari ibintu byaje ngo byitwe indyoshya birayi yego birimbuye abavuga butumwa birimbuye abahanuzi bitumye abantu badakizwa dusigaye turebera Imana mu makote aho nayo irahagaragarira ni yego nibyo ni ibihamya by'ivuga butumwa ariko si ubutumwa ariko nanone abarokore si bo bazi kwambara neza gusa nuko tubikabye ahubwo bo abapagani banaturusha kwambara yego banaturusha kugenda mu modoka meza banaturusha gutura mu mazu ageretse cyane yego ariko twebwe ngira ngo nuko tutazi iyo tujya yego abantu benshi impamvu twarahabwiwe ariko ntitwahishuriwe yego ngira icyigisho kivuga ngo itonde mu rugendo gutata Kanani ntabwo byatuma utagwa mu butayu yego kuba 12 baragiye abantu 10 bakagenda yego bakagera mu gihugu cy'i Kanani bakavuga ati myerayo twayibone yego twabonye Seyiri yego iby'Imana yatubwiye biriyo yego ingano zirahari ni igihugu kirimo amata yewe harimo n'ubuki yego ngo ariko twagezeyo yego ngo tugezeyo dusanga abagabo barebare ngo bavuga ko umugabo witwa Naki yego ngo turebye tubona tumeze ngo nk'utuzige yego tubona turi nk'inzige Bibiliya iravuga ngo icumi bazana inkuru y'incamugongo avamo abagabo babiri nakunze yego dukwiye guhagarara mu cyuho mu gihe nk'iki Imana igahabwa icyubahiro kuko umurimo w'Imana izina ry'Uwiteka nituko mu bapagani kandi twebwe twakarirwanira ishyaka ngo ba bantu bose ngo babone abafana nka fanatisme iri mu ivugabutumwa yego nka fanatisme iri mu nsengero Imana yigeze impu ubutumwa rimwe irambwira ngo mu nsengero
harimo sport yego ejo bundi batarazivunga imana irambira ngo nje gucisha mu mweyo yego ariko sibyo ndi gutinda mu byubuhanuzi ahubwo ndi gutinda kuri sport yego nabonaga mu nsengero ubona abantu bitera hejuru bakabira ibyuya mukandi kanya akajya akajya mu burayi atletisme akajya akajya mu hotel kimano ari umushumba yego ari umuvuga butumwa bavuga butumwa na bapastoro ngo basigaye bajya muri sauna massage uburyo bakunda kantuze ka massage cyane ngo massage ukibaza umuntu wabyinnye akabiri byuya arajya no muri massage kugira ute oya agasauna ko nange nkajyamo kuko sauna massage ntago mvuze sauna yo numuti biratandukanye ariko habamo party yitwa sauna massage massage yego sauna se si ubuvuze ahubwo ndavuga sauna massage nabifata ati naho bindi byo ndabize none ugasanga ukibaza iyi mana iteye ngabantu 10 bose bahagurukira kubatera amabuye yego Yesu wa nakarebo baravugurukira gutera donke baravuga ati reka imana mwese yaratubeshye yego ntaga izadutabara yego ati kuki utaturekeraga mu Egiputa yego amadegede tungurusumu ikikwereka ko abantu batakaje Kristo yego bakumbura amadegede yego ikikwereka ko abantu baguye batungu bakumbura tungurusumu kandi ziko tungurusumu ziryoha mu isombe cyangwa mu kaboga ariko ikikwereka ko umuntu yatangiye gupfa atangira gukumbura ibitunguru yego ngo mwo ngo kutaturekeraga ngo bya bitunguru byacu yego ngo nazatungurusumu zacu yego kugira ngo uze kuturimburira hanga mu butayi ngo havamo abagabo bahagarara mu cyo iyo tureka tugakomeza kwisomera iyi nta kibazo tugasambana abantu benshi nyine bari guko donke bihaninye yego gutya ibyo arabizi yego ne deduha basigara bakoresha bibiliya yego no baraza bahindura umuvuno ubujura bwo mu ubujura bwo mu mifuka voilà. Bahindura umuvuno bahindurira muri bibiliya voilà bahindurira umuvuno muri bibiliya ubu none arakubwira ati umuntu udatanga icyacumi harya zakandagiramo yego undi kandi twakurikirana icyacumi nyivuga murantuka icyacumi nakurikira ngasanga ntago cyari cy'abashumba gusa yego ariko kubera ko mu gihe nk'iki kuri twakugoretse oya ngo n'abaririmbyi twari turimo icyacumi ubundi cyari ugusa se cyari cy'abasuhuke yego cyari icyo abakene cyari cy'abarewe yego abarewe noneho bafataga kimwe mu icumi akaba ari bo bagiha batambye yego oya nibyo urumva ariko twacuritse bibiliya attention yego ducurika n'inyigisho imana yarambwiye ngo abashumba n'abapastoro bamwe ntago bakivuga ubutumwa imana irambwira ngo basinziririye mu bya cumi n'amaturo yego niho basigaye bari uya mu bisa n'inyigisho n'inyigisho twarazigoretse aribyo navuze ngo ubutumwa yego dusigaye tubwiriza gospel principle with yego inyigisho zishingiye mu cyo bita morarite morale yego zishingiye mu kwaguka mu by'umubiri ariko mu buryo spiritual mu buryo bw'umwuka ugasanga ntago twagutse mu buryo bw'umwuka ugasanga nta kintu duvide none ikintu cyantangaje rero ngo bose baravuga bati mo imana idukorera ibi kutaturekaga ngo Yesu wa nakarebo ngo bahagarara mu cyuho yego baravuga ati mwituvugira imana yacu nabi mwiyituka ubutubuza bavuga butumwa bahagarara mu cyuho yego inkuru turi kuvuga kuri YouTube niza abavuga butumwa basambanye cyane kurenza inkuru z'abavuga butumwa imana yakijije kansa yego kimwe mu bintu byerekana ubugwe yego bikerekana ivangirwa abantu bamamaza intege nkiya cyane kurenza ububyutse yego kwamamaza ibyapfuye cyane kurenza abazimu yego noneho na bene data bahinduye umuvuno ndetse n'imaje kera ubundi twavugaga abajura yego bakaza bakavuga ati nyabuneka moto babarira
ubu noneho bigeza abanyamwuka yego uzikuntu bari kubigenza nabo basigaye barahinduye umuvuno wo guceceka yego ubundi guceceka cyari kimenyetso cy'abakozi b'Imana yego bakubwira ngo wisakuza mu kigeragezo kuko iyo uvuye mu kigeragezo gisobanura uriwe yego iyo wisobanuye mu kigeragezo urisobanye ariko ikigeragezo gikuye ukivuyemo gisiga gisobanuye uriwe cyubwacyo kiragu ubu none utwahe ubu none ho zahinduye imirishyo yego aba mabandi nabajura nibo basigaye baceceka kurenza abantu bazima yego ahubwo none bo abanyamwuka abitwaga kari bazima bakagajwe nabo nabo dusigaye tuvuga yego duhangana mbese nagatogo niyo mpamvu nari mbivugiye iki nari mbivugiye ko Kalebu yavuze ngo muribuka nimba Uwiteka twishimiye ariko kimano uzikira ijambo abantu bari kuyemo babura kurikuramo gute abantu bari kuvuga ngo tuzabarya nkuko umuntu arya imitsimo yego ariko inshinga kuba ngo nimba twishimiye twishimiwe nuwe yego abanaki tuzabarya nkuko umuntu arya imitsi arya umutsimo kuko twishimiye kuko twishimiwe n'Imana none abantu bashaka ubu ngubu twabiguyemo yego turi kubwiriza Imana itatwemera yego kandi tugashaka kuvuga ko Imana itwemera yego turi guhanura turi ibyapa bigenda ariko tukavuga ko Yesu ari muri twebwe kandi ngorane zihari yego nahishuriwe gukangura umuntu wisinzirije biravuna yego kimano umuntu wisinzirije ararushya aravuna araderanja araguye gukangura umuntu wisinzirije biragorana yego ingorane dufite abantu basinziranye mu byo bazi yego umuntu usinzirira mu busambanye ziko gusambana ari cyaha wamubwira ati ano busama yabati nge n'Imana turaziranye ati wowe umeho nakoreye icyaha ntuzaho nihani yego akakaje agahindura n'umuvu nakubwira tumva tunyishimije wa mwanzi wanjye yego ningwa nzabyuka kindi cyakabiri egara cyari ibyiringiro ayo namagambo abantu ni inyigisho zifasha abantu ikindi ntugire urubanza kuko utazi uguzacira mbere yo gutokora gatotsi banza wito umugogo intwaro za satan voilà twari yorohereje urugendo twara rworoheje kugera ku rwego umuntu yagiye yikurira make yego akagate nge buranze uzaho nasengeyega uza abantu nahanuriye iki gihugu twakigenze n'amagoro kandi umuririmbyi yambwiye ngo igihe cy'isarura nikigera ndafashijwa abakozi bose bazata irindi jambo rirambwira ngo igihe kirageze ndetse kirasoye ubwo abasenga by'ukuri basengera data mu mwuka bakamusengera no mukuri data ashaka ko beno bamusenga ntago ari muri ADEPR ntago ari muri Anglikani ntago ari mu Maroko churches ntago ari mu Mamega churches ni muri Ecclesias eka itorero bita guhamagara babandi abapantekote buzuye umwuka wera aleluya bagize ibihe byiza byo gutindana n'Imana Imana ikabana nabo bagakumbura ibihe byiza byo kukarago bakongera bakibutsanya amasezerano bya bindi Kalebu yavuze yewe Yosuwa we niki gituma utamagana Kanani yanjye imbaraga za kera ndacyazifite aha nicyo bita question mark yego bashumba baririmbye bavuga butumwa ko Bayibi ivuga ngo twirinde tugume uko twari tumeze tugihamagarwa uyu munsi wa none ko tubona benshi batuye mu matongo yo mu mwuka aho gutura mu nzu kuko aho zinzu zose hatabura itongo yego ngo njye ngo nakoreye Imana reka da Kalebu yavuze ngo imbaraga nari mfite nano uyu munsi ndacyagize gute ndacyazifite Uwiteka wabanaga nanjye cyagi nane uyu munsi aracyakorera muri njye aramubwira ngo mbese uribuka icyo Uwiteka yavuganye natwe kiriya gihe turi Kadeshi y'i Barneya rero ingorane dufite abantu barasinziriye basinzirira ku gitambo basinzirira ku gitambo yego kandi nibo basabye ikimenyetso yego
umugabo bita buramwe yasabye igitambo ati miki menyetso kigaragaza ko wamenye kuzama n'umugisha yego imana ati si kimenyetso ushaka tigenu ntambire igitambo ubu ni ndangeza ndaza kwereka bibiliya iravuga ngo mu gicamunsi ngiyi nyamaswa cyangwa ibyiyo niyo byazaga ngo yaragurutsaga ngariko ku kirengarenga tugeze ku kirengarenga abantu basigaye bibagisha ibibuno yego ikirengarenga turi kurwara indwara z'inkende yego uronyimba neza ku kirengarenga kubwiriza ibya bitakigezweho yego ku kirengarenga batagitumira abantu baza gutsira ibyaha yego ahubwo batumira abantu baza komora ingoma bazica hejuru yego ngabura hamara sinzira ngarasinzira ragona yego imana iramubwira ngabura hamwe uriko rugakora iryo kosa ryo gusinzira atarawo gusinzirirwa menya ko urubyaro rwawe ruzaba bashyitse rukaba n'abasuhuke utarutse aka kantu ingaruka mbi zo gusinzirira ku gitambo muranyagwa inkongoro zirangiza zaraje zirya igitambo kandi cyari icyo witeka none ni ari byo byibi byo kugira ngo izina ry'Imana ritukwe abakaririnze reka nkubaze yego ese yagiye imenya ko Imana ivuga babibwiwe nande ese sa Abrahamu si twebwe twagiye se duso ubuhanuzi tubusobanura abantu badakwiye kubusobanukirwa bibwiwe nande ni ikibazo ese abantu bagiye bamenya amabanga akorerwa mu cyumba cy'amasengesho gute kandi batajyayo yego babibwirwaga bamenye ibikorerwa mu nsengero gute kandi twebwe tutajyayo yego ese bamenye ibibera ku misozi gute kandi batajyayo twebwe ntitumenye ibibe ibikorerwa mu kabari no muri ko tutamenye ibibera mu mabiro ko tutazi ibibera muri buwate ko tutamenya ibibera mu mihanda yaho bahurira no muri naho hose no mu mastade ariko twebwe ibyo iby'isengero babimenye gute kandi iryo kosa buramu yakoze yego kandi iryo kosa abayisiraheli bakoze kwibagirwa Imana yabahaye amazi y'Imana asharira yego ikayahindura amazima kwibagirwa ibibugo Imana yabakijije kwibagirwa ibikeri kwibagirwa mugiga kwibagirwa inda kwibagirwa abana b'imfura bapfuye kubera Imana iri gushakira inyungu abayisiraheli kwibagirwa uburyo Imana ifashe inyanja ikayicamo kabiri kwibagirwa uburyo Miriyamu aririmbye akavuga ngo nimushimire Uwiteka kuko ari mwiza dore ikibaye ifarashi n'uwihetse Uwiteka bisinzirije mu nyanja dore kandi bisinziririye guhera kwibagirwa iyi mirimo kwibagirwa uburyo mu butayu Imana ibameneye ivukuye amazi ikadudubiza amasoko ariko bageze ahantu hamwe bararibenofeda kimanu baribagiwe baravuga ngo mo aya madegede yaraduhagije ingaruka yo kwibagirwa Imana ingaruka yo kwibagirwa ibihe byiza ingaruka yo kwibagirwa roresha ubusabane wagiranaga n'Imana umuntu atangira gukumbura amadegede yego iyo umuntu yibagiwe Imana atangira gukumbura kubeyura amagutiya yahosemo yego iyo umuntu yibagiwe Imana atangira gukumbura karate yakinnye akimura Imana agatangira kurwanisha umubiri kandi Paul yambwiye ngo twebwe intwaro zacu si nk'iz'abantu yego Bayibira avuga ngo dukubita hasi ngo bitekerezwa mu mitima tukabifata niyo twasenze nk'ibitekerezo byabo ngo tubigomororere Imana ngo tuvunagure intwaro zose ngo tukazifata mire intwaro zacu kimanu umva ukuntu wambwiye ngo zenda kumera nk'iz'Imana haleluya kuko tutarwanisha mayigeri na tsuki tutarwanisha dedwa tutazi shotokani turwanisha kuri maviyoloji tukabwira Imana ngo uri mu ijoro tani Salomo yavuze ngo ubu bwoko nibicisha bugufi bakaza imbere yanjye bakansenga ingoma za igitabo cy'ibyo ku ngoma za kabiri bice birindwi nanjye nzabakiriza igihugu ndi mu ijoro nanjye nibanyambaza sinzabakoza isoni kwibagirwa Imana
bitumye imana bayimura bavuga butumwa twabaye inzererezi abandi twabaye nk'ibirara shyamba iyo umuntu yibagiwe imana atangira kuvanga umwicira abantu urubanza ingo nyinshi zase zarasenyutse nta buhamya bwiza dufite kandi ikibazo ikibazo cyo gusinzira ntabwo dushaka ko tubivuga ngo mwihane ahubwo turashaka ngo basinzirire mu icyo gisebe cy'umuvugo kigomeze kinyengetere ibya Yesu babyibagirwe kwimura Imana iyo kwaje mu bantu nta kindi abantu batangira guterisha ibibuno amafaranga yakubashya Imana miliyoni 15.5 bazijyana muri Nigeria bakajya kubagisha Imana ibibuno iyo kwimura Imana kwageze buretse mvuge nduhuke yego abantu bajya kugabanya amabere amabere yatwonsaga amabere yatwonkeje tugakura batangira kuyima abana ngo amabere yabatagwa yo kwimura Imana kwageze abamama ntago bambara ikariso batangira kuvuga ko zibababura kandi dore bikurikirwa hera h'Imana bambaye bahumanye rimwe hari uwigeze ataraka ngo arimo arabyina igitenge kiragwa urinda kiko se arabona igitege kigwe yambaye kwako arabona agensengera barwe dayimoni najya kubona nakora mu mutwe ngasanga bafitemo ibitambaro bine cyangwa bitatu kandi ari abadepera ari abaririmbyi kugira ngo bagire kandi ngo bafite ngo bifatemo neza bigende neza iyo kwimura Imana kwageze mu bantu ibyaha abantu barabyoroshye uru rugendo abantu bararworoshye ariko nkwibutse izina umunyarwanda yise umwana yamwise izina rivango rizinjira bake kuko mu butumwa bwiza bwanditswe na Mateo 7 harambwira ngo ni inzira igoye iraruhije kandi bibiliya yarambwiye ngo ubu bwoko bwanjye ngo iyo murebye ngo bujya bunshimisha iminwa kareka imitima yabo ikamba kure abantu b'iki gihe turi kuvuga Imana ku munwa tukavuga Yesu uhindura abantu ku munwa utaraduhinduye muri twebwe ngo duhindurwe n'ijambo Adrien urabona inkoni abanyamadini dukubiswe tukaba duhindutse igishungero mu isi yose wumvise njyewe mperutse gukurikirana ijambo nyakubahwa Perezida Paul Kagame yavuze vuba iryo aheruka kuvuga mu minsi ishize nararyumvise ndarira icyatumye ndira nababajwe nuko umukuru w'igihugu ageze ku rwego rw'uko ari we uhinduka umubwiriza butumwa abakabikoze ariko babwiriza akaba ari bo arimo arabwiriza byanyibukije ikindi gihe nagiye muri Uganda umusilamu arimo arihanangiriza abitwa abakristo abapantekote arimo arabihanangiriza abatoza uburyo bwo kubana neza kuko muri iryo dini bari bafite intambara ziteye ubwoba umuyisilamu wa wundi baca amazi ngo nokwa arango ngo arayi rwa kibaro ngo arangwa kumwe nyine kwa kundi tubivuga bisobanura kurya tujye tubivuga kumwe tuvuga yuko nta juru bateze kuko batemera Kristo niwe wari waje guhuza abitwa abakristo yego yego nagize agahinda n'umubabaro ndababara n'ubu ndimo mbivuga ndumva ngize agahinda aho njya kuba Perezida Paul Kagame hari uhinduka bishop wo kugira abanyamadini ngo amakuru biteye ubwoba uretse ko twebwe simba mperutse no kurira turi kubireba ntago tubivuga kandi nta nubwo tubikora twarabyoroheje abandi twabifashe nk'ibisanzwe yego twabifashe nk'ibisanzwe biratangaje abantu bajyaga baza kutugisha inama yego nibo bari kuzitugira ikibazo gikomeye cyane abo twafataga isi twabonaga nk'ari abapagani tukavuga ko badakijijwe ntitubemere nibo bashumba yego uzanga ijambo tuba tugezemo ni mwanga kumvugira yego ibiti n'amabuye bizaza yego Imana ntagibuze abakozi Imana ivite kuba yaraturemye yari ziko tuzayibyarira umusaruro yego tukayibyarira inyungu ariko mu bintu biteye agahinda
nuko baturi muri rya jambo riva ngo yiringiraga ko iki giti kizera inzabibu. Mana iguhereza umugisha, narinje kukunganira kuri ako kantu ariko gakomeze niko nashakaga. Iki giti icyo ko kizera inzabibu icyo nakoze ntari nkwiriye gukora. Uru ruzabibu rwanjye ngo rubeho ni igiki niki nakoreye abanyarwanda vraiment? Ni ibiki ko nabasirimuye nkabaha umutekano nkabambika bakaberwa bakaba barya ibiryo bakabimira? None ni ibiki cyabiteye? Niringiraga ko kizera inzabibu ariko kirangije ngiye kureba ngo cyera indibu ariko arindi jambo ryanteye ubwoba ngo ngiye gusenya uruzitiro. Ngiye gusenya uruzitiro. Ubu se ni ruri gusenyuka? Twarasenyutse. Twarasenyutse kubona umupastoro. Uretse ko mu minsi izaza tuzajya tubabona noneho bari gusambanira ku kubaraza. Eh cyane ko. Ubu busambanyi ubona ubona buri gutrendingwa. 2025 na 2026 ibyo tuzabona ibyo tuzabona. Yego. Ubu turacyabiharaye kubivuga kubivuga runaka turacyabiharaye uno tuzagera ku rwego buri wese yumve ntacyo bimubwiye. Yego. Tugiye gusora muri rya jambo riba muri Yesaya 5 umunsi abagore 7 bazajya ku mugabo umwe amubwire ko tuzitungirwa n'ibyo kurya byacu kandi tukazajya twiyambika ubwacu ariko ukaduha kwitirirwa izina ryawe ukadukiza urubwa rw'abantu. Abagore ni amadini n'amatorero bazitirirwa izina rya Kristo ariko bakavuga ko bakize urubwa rw'abantu. Gusambana barasambana ariko bakomeze baba abaprotestanti. Kubwiriza barabwiriza ariko bakomeze bibi. Yego kujya mu bapfumu bajyamo ariko bakomeze babaturisha asurutoki gutya nk'abakaraga kretereksiyo bavuga ati tuzitungirwa n'ibyo kurya byacu kandi twebwe tuzajya twiyambika ubwacu ariko uduhe kwitirirwa izina ryawe udukize urubwa rw'abantu. Tureke twiyambarira ubusa. Yego dukureho tumare mutureke mutugucira urubanza kuko na Yesu yaravuze ngo mubireke bikurane. Voilà mu bintu bigoye mu bintu bitangaje no kubona abantu Imana twarayimuye ibya Yesu abantu twarabyimuye ariko ubitse ko mubaye 13:8 haravuga ngo Yesu Kristo ko ejo yarari na n'uyu munsi ni kwa kire na ni kwa sahuri iteka ryose. Imana ya Imana data yakubitaga abanyabyaha ab'i Sodoma n'ab'i Gomora n'ibitarabagiriye impuhwe abo mu kinyejana cya 2024 Imana ntizabura kuba Imana ntizabura kubacyaha. Nimba Imana yararimbuye Sodoma ikarimbura Gomora igakubita umuntu akumva ko Imana ije abiki gihe nubwo twabyoroje ngo turi mu gihe cy'ubuntu ubu buntu ntago ari ubusa. Yesu yaduhaye ubuntu ariko ubuntu ntago ari ubusa. Ntago Imana izabura kuza ntago Imana izacika ibyo navuga. Muvandimwe Adrien ngira ngo turimo turerekeza no mu musozo mu rwego rwo gukora ivugabutumwa ricishirije kugira ngo abadukurikirana be kujya baturambirwa ariko ndashaka kukubwira ngo muri rimbya aherutse kuririmba aravuga ngo mukiza dufite agahinda kenshi kubw'abawe bava mu byizerwa aravuga ngo muri iyi minsi ikora ibitangaza tubone ko ngo abantu bawe bamenye yuko udahinduka. Nibi ni ibitangaza ndagira ngo nkubwire ngo yewe ngira ikibazo ako kimano reka ngo uhamakuru uri kubona ko abanyedini bacecetse badaceceka se si ibimwaro ariko ubwuzi ijambo Imana aherutse kumbwira Imana aherutse kumpa ijambo ryo muri Amosi ryanteye ubwoba cyane. Igice cya 5 cya Mose iyo ugisomye uri umunyamwuka by'ukuri urarira hako ariko Adrien wabonye ahujya mu rusengero bagutumiye kera ukabwiriza ukabura umuntu wihe kera Satani ataranyunyuza na hasha atarakuramo abantu amaso wahagaraga mu iteraniro wajya uvuga Imana ukumva nk'ariya mu nguni abahanuzi umwatizo mene kabona abantu bafunze inguni barimo baraguhendahendera Imana
mukanyu kabona umuntu afatanye ni ntebe arahagurutse arabambatutse n'uyu mwuka wera yego kubera kuri muramubwira ijambo rimwerekeza mu nzira y'umusaraba ari kujyamo cyangwa tuyemo ariko uyu munsi tuvugana nuvuza aracecetse nuvuza ati rapa avuze gutyo gutyo uya kubona ukabona do wagira ngo abantu bose bazaze dutewe n'iki kubera impamvu bantu benshi babaye abanyamubiri cyuka w'Imana barawirukana ahuzuzura umwuka hauzavuga mu rurimi ukabona abantu bose baratangaye wibaza ni ibiki bibaye none kandi ugasanga hafa aho hari umuntu witeguye kuza kujya kumukomanga ngo naceceke cyane cyigeka ahubwo tukanagusora none gamatwe rero nge wigahunda nabonye ngiye wariyo kugira ngo abantu zibukuri bahanure nogo bagabantu zigabazaceceke imana yigeze mu butumwa narabutambukije irambira ngo igihe kirageze ngo umuntu ajya kizwa ibyari byo azi ibyari byo yego adonge abe proud ya gakiza uziko iki gihe turi kukigeramo ari byo uziko none abantu kuba mu Kristo biri gukomera kurenza uko umuntu yamumupagana yego kubera ko tugeze mu gihe none ibyaha byiyongereye bitakinatinywa n'abantu ahubwo babyoroheje ahubwo igitangaza mu gihe cya none si ukubona umuntu akora icyaha ahubwo igitangaza umuntu ni ukubona yakihariye atari kugikora nicyo gitangaza rero icyo nshaka kukubwira biratangaje ko abantu bose bacecetse n'abahanuzi bari silansiye ni iki ni cya gihe cy'ingume imana yacecetse imyaka 400 yego Yosuwa amaze kuvaho abantu binjira muri krize ngabana batoya batangira gukura basambana imana barayimenyera ibya Yesu barabimenyera ibyagakiza abantu batinyaga barabyubahuka yego ngijwi ry'Imana ribingume ng'Imana iraceceka iki nicyo gihe turimo yego Imana iri kuganiriza umuntu wayo ku giti cyayo usi ufitanye amakuru nayo nibiri kubwira ngo mwana wanjye naho ibindiho bari muri rya jambo bitagacu abantu benshi bari mu gacu bataza agacu bari guhindiramo mfite agahinda kamwe wenda ni nako tugiye gusorezaho iyo urebye aho leta ifata umwanzuro ikavuga iti mu by'ukuri mwabajura mwe mwabateka mutwe mwe bose ni muhagarari kuko mwarakabije iyo ugiye kwitegereza usanga abantu batari ikosoye ahubwo usanga bibiliya ivuga inge bahinduye umuvundo bahindura ingeso rwose bimwe bibiliya ivuga ngo ababibaza rushaho gusayisha muri icyo gihe ubugome bwa benshi buzarushaho kwiyongera ntago bahindutse uzi ko hari umuntu uherutse kumpamagara akandirira kantakira arimo ambwira ibintu umushumba wabo abakorana n'uyu munsi noneho ubwo numva ubwoba buranyisha none abasanga no mu rugo ubu nibwo bafite liberty uzi ko babasanga no mu rugo we none ze baratinye iki iriga bari kwikuriramo ibyabo usanga abakirisitu ati muzane bari kwikuriramo ibyabo kuko igihugu cyo mu ijuru cyo ntacyo bazajyamo njyewe nasaba leta noneho none ishake n'amapingo kuko niba insengero zifunze ishake sugira ngo ntazaza sava ubusugira ngo ntagaje ntayo babona se ako kantu kabari sawa ubuse nyuma y'ibingi burabona kurikireke ako kantu kabari sawa erega icyo umuntu yagaburira icyo kigiye kubyibuha ese ubwo wambwira ngo ni gute abantu bihanizwa ubwese koro n'ubuteka mutwe kandi barabizi ko babufite ariko aho kugira ngo nibura bahinduke ahubwo noneho bakarushaho kuba babi niba rero banze kumva itegeko ryo gufunga insengero ngo ribahindure nibashyiraho n'amapingo ntago rizabahindura ahubwo riraborohereje cyane reka dusenge hanyuma utarasenga ibuka kubwira abantu njisha ijambo ry'Imana ku Musaruzi TV yego uzashaka azaze uzakunda inyigisho dukora
nabazazafashirizwa hari ibintu byiza nk'ibiri ku Bugingo TV. Nukuri reka tugushimire cyane no kuba wemeye kuganira natwe, ngira ngo urabizi ko tumaze igihe kinini tuziranye, ariko ubwambere wicaye kuri kamera yanjye uzimpamvu se kimano. Yego, ibi bintu ntago nyambimenyera no kubona mbwiriza sindi umwana ariko sinkwire no kubimenyera, mba numva igihe cyose twavuga ibintu bifite Imana inyungu, mu nyungu z'Imana, atari igihe cyo atari kwihimbaza, atari kwishyira hejuru, atari ubundi bwibone, ahubwo tugambiriye ko Yesu Kristo ari ushyirwa hejuru muri twebwe, imbaraga z'Imana zigashinga imizi muri twebwe. Rero ongeraho n'abantu benshi tujya tubiba banze bakambwira ngo njyewe ngo kumbwiriza kuko ntajya ngutanga ibiganiro, ndabitanga se ndabiha abandi. Uri umukirisito urasenga, Yesu siko yavuze ngo ibyo kurya by'abana banjye sinzabihimbwa. Yego, ubwo ko dukwiye kuzajya dufata shene yaciyeho ibitutsi no gusebanya, tuze natwe twicare batubaze ibyo bitutsi. Oya, n'ikindi ubu nkwiye kuza kwicara ngandi gusesengura naka na kanaka. Adrien, no ntanabavuga ndi gucyaha, ahubwo ndi kuvuga ko ibyo bakoze ari sawa, ahubwo none uri kuvuga ko ari Imana yabagwala. Ndi umuntu wo kuza kwicara ngavuga ngo Imana ishyigikiye umuntu ubyaye abana batanu mu bagore mu bagabo bane, mvuge ko Imana imushyigikiye agiye gukora ubukwe n'abandi bagore bari kurira. Nanone mvuge ko Imana imushyigikiye naba ndi ntumbi. Imana ngo yaguhagurukije ngo iragutuma ngo genda umumbwirire ngo umwana wanjye ndamwemera. Ubu nzombwire ubu nzompame amahoro aba badamu bagiye basenya ingo, agasenya urugo rwa mbere, urwa kabiri, urwa gatatu, mubwire ngo kazajya mu ijuru. Hari uwambwiye ngo ubugingo bw'umuntu ngo ni ntakumirwa ngo ngababiziranyeho n'Imana. Iyi Mana se ni kagoma, iyi Mana ni ryangombe, iyi Mana ni data wa twese babavuga. Rero njye nzajya nza tuvuga iby'umumaro ubutanu nkenera, tuzajya tuvuga ibihembura abantu. Kubera iki? Kubera iki? YouTube yabaye isoko ry'imbura mumaro, kandi hakabaye isoko ryo guhahiraho iby'umumaro. Sinzi nimba uri kunyumva neza. Yabaye muri birahendutse, kandi hakabaye muri birahenze. Abantu benshi bakabaye kuba baza kuri YouTube bakabahabohokera, bakabahe bagahembuka kubera ko ibyo twasakiraga ibyo twasha uretse kwanga nizifunguye ibyo twazishakiraga mu ntabihari. Reka nze kuri YouTube Imana ari insengero yasigaje ibita Ubugingo TV nindangiza amahembuke. Ariko noneho ndaje ndicaye njye wadiriye Habarurema, ndi kuvuga ko Imana ishyigikiye umuntu wasenya urugo, agasenya ebyiri, agasenya eshatu, ukankubitisha ijambo rivuga ngo ntago ngushinzwe, ukankubita ijambo rivuga ngo njye n'Imana turaziranye. Mwasomye ijambo riba mu Baroma se rivuga ngo turi ingingo zimwe, ariko icyubakwa ni umubiri wa Kristo. Nimba se njyewe ndi ijisho ukabura ukuboko, uvuze ko ntagushinzwe uhereye ku kibiki, ntabwo dushinzwe gukeburana. Ese nimba ndi ukuboko ukabura ukuguru, iyo ukuguru kwarwaye akaboko karishima, none nserebrira abantu bari gusambana mukabaha poromosiyo, nserebrira abantu bari kwiba, nserebrira abantu b'inkunda mugayo. Uyu musaraba wa Yesu mwagize igicuruzwa, nze nishime. Rero mbabwire nti bravo, mwakoze neza. Oya, mwari kwicira ibi bintu byo kutagira ibintu muhutaza kugira ngo muhagarare mu ijambo rivuga ngo niteranya, bitewe n'uko mfite intebe negamiye. Igihe cyose uzazamuka ugasonga bugari atari Imana ikuzamuye, ujye wibuka ko igihe cyose intebe yakuzamuye n'ibirinduka, muzabirindukana. Nuzamurwa n'inyungu z'abantu atari inyungu z'Imana, teganya ko the most fodra inyungu z'abantu nizirangira, Imana ikazi igashaka inyungu z'Imana mu bantu.
teganya ko muzamana dukana muzikubitana hasi rero Eliya yabwiye abantu ngo nimureke twerure i Karumeli yaravuze ngo mureke twerure nimba ribare mwa ba Israeli muzageza yawe sinayeli yagusa na Yesu yarabivuze muri matamu mu gitabo cya Yesu 24 yabwiye abantu ngo mwa ba Israeli mwe nimureke twerure nibukanye amateka n'Imana umbaka mfata imanuka Imana abantu bari gukamira mu gitogeje bibuka ibyo bakoreye nahi bakuye nahi bagejeje yego iri terambere iri byiza muri gutaka mwibuke kari yibibagejejeho yego harabwira ngo mwibuke Yesu wabagaburiye manu muri mu butayu muguye mwoma amazi imara sharira kimanu imana ikayahindura amazima amasasa ari ku bantu abantu barwaye inda imbaraga sazisha abantu turara kubintuza aya makoma aya mashangara tuyagiraho tukavuga ngo dore matere ya Rwanda fomo yaje dada matere ziraje dodoma ziraje n'ibindi biraje ariko kugira ngo duhe imana icyoyo turi kuzisambanira tukara dukubitana imana itwigurika kwereka ingo ziri muri Kigali ukarama mbondo kare abantu bagendamo ushobora kugira gahinda harababwira ngo nimuhitemo ngo abayisraeli bahitamo imana data Eliya Karumeli aravuga ngo nimuhitemo nimba Uwiteka ari we Mana mu mukorere kandi nimba ari Bali nimwerure mureke kutubwira ko mukijijwe kandi imbuto imirimo yanyu yakana Imana wimbwira ngo urahanura oya nta mutini wera umuzabibu nta komamanga rishobora kwera igitovu kimanuka nta soko itanga amazi afutse ishobora gutanga ibiziba ntagakanwa kavuze Imana kavuga ibishego witubeshya sacacaka witubeshya oya oya erege Imana tuziranye nayo nushakumbwira ko tuziranye uzambwire ngo usomere muri Yeremiya gice cya mbere ntago Imana ijya ihamagara umuntu itamwibwiye hano ubwo Imana ikoresha umuntu itamuhaye intwaro hano ubwo Imana ikoresha umuntu itamwejeje reka kumbeshya ndakubona n'ibikoresho by'umurimo nkabona kandi uri umunyamwanda yabwiye Yeremiya ngo nakumenye ntarakurema kabiri ndangije ndakweza ukiri urusoro utarankorera gatatu umva intego mukiri wo kuba umuhanuzi Imana muvuga nk'Imana yabatumye ibyibatuma mwajya mu gikari mukabihakana ni kagoma kanjeceke urakoze mwami Yesu ubwo butumwa bwiza tuvuze ku bantu bakurikiranye Bugingo TV bahembure buzura umwuka wera ubagurira imbago mwami ishenu yaguri uyu yabavuga butumwa b'umugisha kandi b'umumaro uyu yabahanuzi b'umumaro umuyobozi wayo avuga ibyungu itorero ryawe natwe tuzaje tuzanga tutavuga uruza tuvuga ibifite Imana inyungu urakoze Yesu utwambika imbaraga kuko tugeze mu gihe cy'akabwibwi tugeze mu gihe cy'ubuhenebere wenebere karundura ari igihe cyo kwera imbuto abantu bazinduye ubutumwa bwiza abantu babukuye amenyo ubutumwa bwiza bwararyanaga ubutumwa bwiza bwageraga ku bantu bakarira ubutumwa bwiza bwageraga ku bantu dayimoni zikavugira mu bantu ubutumwa bwiza bwageraga ku bantu abarozi bagashya ubutumwa bwiza bwageraga ku bantu kanseri zigakira ubutumwa bwiza bwageraga ku bantu abarwaye rushwima bagakira ubutumwa bwiza bwageraga ku banyabyaha bakihana herbenosti fodra ariko uyu munsi wa none byahinduye isura baba ongera uduhembure mwami utwambike imbaraga utugare mu murimo wawe bayibo yarambwiye ngo kwera kwe kuzaba kuba kwegera reka rero twagurira imbago wire kimanuka mwami umugirire neza abona imirimo yawe wire umuryango we wire Bugingo TV nibabona Imana nibagirire byiza yishenu y'igikundiro kidasanzwe wiribye umumaro mwami uyimenyekanishe kure na hafi mwuka wera abane nabo ubahembure mu izina rya Yesu amina reka tugushimire cyane kandi tugusabira umugisha muvandimwe ariko kandi nkubwire ngo wongeye nanone kandi gucaginga ubuzima bwanjye ubugingo bwanjye amen kuko iyo ari kirere umuntu ajya hagararamo njyewe nkicwa n'amarira gusa kuko ndi umwe mu bagabo barira cyane yego ndi umwe mu bagabo barira cyane kandi ahantu hose ndi iyo ninjiriwe n'izo mbaraga z'amarira kwikontora ntabwo bijya binanira yego njyangira agahinda kenshi kenshi kenshi
ku buryo abantu batinyuka gukora ibyaha yego babizi cyane bigeze ku rwego akagisengera akajyana abantu bitwa aho kugira ngo uyobora abantu bitwa abakristo wayobora bitwa abapagani cyane bazakumvira bazakorohera cyane nuba hagaciro nabo bagukunda hari uyu munsi mbonye witwa umurokore umukorera byose byiza ariko akakwitura ina yego kandi yitwa ngo numukirisa kanzimye kamera murakoze cyane.